Muraho, ndabasuhuje mwese. Ngiye kubakubita rero sure deal y'ikibanza cya accessinga umuhanda, gifite hafi amazi, umuriro byo ni urucabana. Reka mbereke rero icyo kibanza gifite 13 kuri 17. Mbaza ngo kirashaka angahe? Kirashaka 500,000, nushaka ushyireho 50 kugira ngo uzabone uko uza kunegosiya ukatuzi. Bambwiye ko abantu bakunda gukatuza cyane, ubwo kuri 500 dushyizeho 50 kugira ngo uzabone ukuntu ukatuza. Urabona ko ibyo nakubwiraga, ibimenyetso bimwe na bimwe uri kubyibonera, dore umuriro, reka nze nkwereke gatoya n'amazi. Ubonye ko ahantu kiri haratuwe, ni karitsiye ntashidikanya ko ari karitsiye mbi. Urabona ko cyaccessinga umuhanda, ibyo twabanje kubivuga, aha ni ku muhanda, urabona ko uyu ni umuhanda. Uyu ni umuhanda muri Kigali ntabwo ibintu biba byoroshye, iyo ubonye ahantu ushobora gucisha imodoka, aho jya uhita ko ari ku muhanda, ntabwo ari ngombwa ngo kaburimbo. Urabona ko 500,000 byawe na 50 ushobora kuza ukabishora aha hantu, urabona ko ntago yaba ari wowe wenyine wabihashoye, hari abashoramari benshi baje banahubaka amazu, murabona ko ni ahantu heza cyane. Mu mujyi wa Kigali, hano turi i Bumbogo, reka nze mbereke n'amazi ku buryo rwose uzatura ahantu wegereye amazi, wegereye ufite umuriro, wegereye amashuri, wegereye insengero, ibikorwa remezo byose, kujya ku isoko bitari kure, nta kuntu utahagura iki kibanza rwose, iki kibanza nta kuntu utakihagura bitewe n'ibyiza bihakikije. Tudatinze rero urabona ko tugeze ku mugezi, uyu ni umugezi mwiza rwose w'isoko, ubwo ibibanza biri haraguru ku muhanda ni muri metero nke cyane, urabona ko aha ni umugezi w'isoko, urabona ko uriya mugabo avuye kwivomera amazi meza. Aya mazi yambwiye ko anaryoha cyane, ni nka Nili rwose, ni isoko, amazi meza cyane, twagiye tubereka n'ibindi ushobora kuhamenyaho, ahantu waba ugiye kugura ikibanza, kiriya kigega ni ikigega kijya mu bujyakuzimu hasi cyane, niho ayo mazi akusanyirizwa noneho akazamuka akajya hejuru aho bayakoresha akoreshejwe n'umuriro. Ngira ngo murahabona, ni ahantu heza nagushimira ko waza ukahashora amafaranga, ibintu bikagenda neza cyane. Reka tubonane rero uje uyitwaje, icyangombwa kirakurwaho ni ugukuraho, tebuka uyitwaje ntabwo.